Dore ngo wavuye guta ibumba, nakubwira. Mama, haje ngaruke ku byo nanjye ndimo mvugana nawe. Wa murumuna wanjye, ibyo nagira ngo mubwire, nubwo nta bwenge agira. Ako mubwiye n'ukuntu yari yanze kujyamo. Niba abo bazaza ari babiri. Babiri se uza? Sakwe sakwe. Sakwe sakwe. Sakwe sakwe ninde? Nyine mbwira ngo soma. Nkubwira ngo soma. Sakwe sakwe, ako se wazanye iyo nzoga umuntu Uretse akabaza. abana basoma nyuma, uretse mbanze Ako se nsome. Wayigabanya ukaza tugasangira nk'abagabo nk'uko twatangiye dusangira inzoga, utangiye Ntabwo kuyihererana. natangiye nsangira nawe, wa mwana wowe, uri umwana wowe. Kandi None se sha, abana b'ubu reka ngubu- nkubwire, Ahubwo utazi akarayifugira arazifa. Nubwo uri impanga yanjye, ujye umenya ko waje inyuma nkaza imbere. Abana b'ubu ngubu Ujye witonda mbanze nsome. Ako yewe, Nimara reka nkubwire. gusoma nguhe. Reka nkubwire sha. Niwanga. Abana Reka b'ubu nkubwire. ngubu inzoga. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo uyihimye arayirariza. Ushaka wampa inzoga ni inzoga. N'ubundi ndayirariza, nose ndayikurariza? Urimo urayinywa uyiraza mu nda, ni inzoga. None uba ubona. Ariko se ubundi yewe ngira ngo kuba ntayo kwase ni ubutwari wandushije. Uretse nywere. Murashinda mu nzoga. Banza ugabanye umuvuduko. Mukanywa inzoga muri abana. Tonde some Ko nguhe. se, soma umpereze banza. Nguhe. None Abana banywa inzoga. niyo wanyweye irahagije, zana mbanza nanjye ngo. Iyo nanyweye urayizi ubwo ingana wowe. Urayizi se ubwo umucira mu nda, ucira Nanyweye mu nda. uri. Abana ntimukanywa inzoga, Ntugasome muranywa mugashinda. umukukuzo. Nanyweye uri wowe. Gusoma wakira. umukukuzo ku nzoga babyita indambi. Icyara rero kigira indambi. Oya, Kandi uyu wowe musaza nawe wowe iyo nakwiye. ndambi yawe Kose wacyara. nose ugira ngo nsatire inzoga y'umukecuru? Zana inzoga aho ngaho ninywere akubona. Iyo usomye inzoga kabiri gatatu utarampa ngo usome, ubwo wumva nta ndabo ufite. Kandi sha, nawe nyiha. Umunyarwanda yaravuze ngo uyikura mu gacumi ikagucurika mu mugina. W'umujyi. Mu mugina nyine. Ninturika mu mugina nzawucuranura jyewe. None se Ucuranga, murashaka kujya se gucuranga mu ucuranga. migina? Mpereza inzoga ninywere. Murabashingiye. Mpereza sha, ubundi unyima inzoga nkande wowe? Abana b'ubu rero, mama iwacu, icyumura cyanjye nsigaye nyibonana amakosa menshi, n'inzoga gisigaye kinyambura, riba kiranywa inzoga nk'ikirimo kinywa amazi ubundi. Ariko sha, iyo wanywa inzoga urimo nyurira wakamira nkeri, wumva igera mu nda ntimere. Soma soma sonzo kume n'inywere wa Gatuka kicucu mukuru we wawe, cy'umwana. Mukuru w'umuntu aramutuka. Nta bwenge ugira wowe. Mukuru w'umuntu Kandi aramutuka. sha, ye mbona iyo nkurebye, Yewe buri ye mbona iyo nkurebye mbona usaziye ubusa buriya. Yewe Yewe nzaziye ubusa. Usaziye ubusa. Muragira Nzaziye ngo ubusa. mbakubite? Ndi nkawe se? Muragira ngo ntacamo gakeya umuhe? Jewe narubatse. Uyu ni mukuru wawe. Mfite amazu. Iyo waba utarayubatse ukayicarana amakara, kutarongoye. None ko nayo Uramwubaha. ndongora. Kutarongoye. Ibyo ndongora ni ibiki? Ibyo Ndashaka ngaho aho wabonye ubwenge. umudogiteri. Umudogi. Cyangwa wa wundi umwarimukazi. Yego. Umwarimu. Hana Afasha. bintu bya pirate. Na pirate mwanya wo kubona pirate nta n'umupiloti. Yewe n'ubu nahamagara jeri ukumva ari Jeri kwiga i Burayi. Aho Wa reka nkubaze. gicucu we Jeri wawe cy'umwana. si wa wundi nabonye? Na wowe. Wa wundi nabonye wagendaga ahengetse inyo. Nereze gusenya nywera wa cyana wa kitagira ubwenge. Utagira ubwenge ni wowe wubatse inzu Kino ukayicana kirumuna amakara. cyanjye hari ubwenge kigira. None mushinga. Narakibwiye. Dore umusinzi. Wemera ngo usigarize ndi mukuru wawe nimba bikunaniye. Ako sha, Ugende niba mu ushaka- mbare bagurenze amashyiga baguha Nimujye ibijumba mwubaha abakuru ndetse banyu. byonyine, nta n'ibishyimbo nzongera kujya ngura wowe wirirwa urya Niba ushaka udazi kujya guhinga. usigariza, uzarongore maze ujye usigariza abana wabyaye. Urasigariza nka Sinubatse, sinzi ziriya nzu. Urashaka, reka nkubwire. Wowe wakoze iki? Nakoze iki? Na ako sha, wubaka nta muganda naguhaye. Wowe nta muganda wawe w'umumuga. Ya. Reka nkubwire. N'inzoga babaga banzaniye ngo Baca umugani mu Kinyarwanda ngo guhiga ubutwari muratabana. Iyo ntabwo mpiga nawe. Umve, nimujye Iyo nzajya mpiga n'abagabo, ntabwo nzajya mpiga n'abana. Ariko umwana Ni ni wowe wowe. uri murumuna wanjye niba utabyemera. Murumuna amenye mukuru we, wubahe mukuru wawe. Reka Uko nari iki nkubwire. Reka nkagura inkweto nkubwire. nziza kikayinyiba kikayambara. Ye buriya ndakureba nkabona ntabwo nzi icyo, kandi buriya ngo igihuru cyihishe mwembwe ukibona utarakigeraho. Wowe nkubona mwimbwa. Njyewe ndimo. Imbwa gusa se n'ikibwana Ndi cyawe. imbwa, ngura inzoga ukanywa. Ariko se we, yizane nyinywe, nkubwire nayinyweye. Banzureke nkubwire. Umbwire iki? Yewe, urambwiye ngo ndimbwa. Ntabwo uri imbwa gusa, ahubwo uri Ndi n'ikibwana. imbwa nini, wowe uri akabwa gato. Unyita imbwa gute aho imvi zabaye uruyenzi? Imvi zabaye Ukanyita uruyenzi se zamaze iki? Zamaze None iki se se bana wowe? banjye, Yewe mureke nimutetekege mbabazi. Yego rata, Kuki yego rata mama. mwese mushagiye aho mukaba mutazanye abagore ngo mubyare mwororoke mushe n'umusenyi wo ku nyanja? Byabagendekeye bite? Ni igituma mudashaka gushaka abagore ngo mubyare? Ibishashi mbona ari imvi. Imvi se? Ibishashi imvi. Imvi ndazifite, ariko rero buriya mama nkubwire. Uyu ari nawe mukuru. Niwe mukuru, narongore nanjye ndarongora. Nzazana umugore, ariko mama, reka nkubaze: ibikorwa amaze gukora hano muri uru rugo, ikirumuna cyanjye cyarabikora? Uru rugo Oya. se ni uwawe? Ibikorwa Banza mwumve wakoze mu mbabwira. rugo. Muceceke mbanze mbabwira. Ariko- Nubatse inzu ebyiri, nzishyira ahangaha. Imwe ndayiguha, indi nyibanamo n'iki kirumbu ngo ni murumuna wanjye. Ko jyewe nazubatse, izo cyubatse ni izihe? Sinakuguriye inyana y'inka nkayishyira mu rugo? Iyo yaguze ni iyihe? Oya, wowe. Ariko wowe Ayi, warayarya. Oya, wowe bumva ibyo bakubwiye. Banza utuze. Iyo nka se niyo uzarongora Wowe uri cyangwa murumuna wanjye, Ceceka, ntukambugiremo. ceceka, wimuvugira. Urumva? Ariko nawe navuga ibyo Ndagira ngo kurongora ntukambugiremo. Nawe akavuga ibyo kubaka, ko yubatse ntabwo uyibamo. None nayizaniramo umugore gute kandi uri kugenda unganza, ari wowe wibamo cyane, ari wowe? Ahubwo reka nkubwire, ngiye guha intwererano. Urumva, Gusa. kugira ngo uzarongore, ngiye guha intwererano. Uwo mugore uzamuzane, tuzamuteranira sha. Ngiye guha intwererano ubibone. Uzampa intwererano yo guteranira muri abagabo umugore? babiri. Tuzamuteranira, ariko Ari- mutwerere babiri. byaramunaniye Utazi, kurongora. hari icyo Oya. utazi. Oya, nzashaka Umugore wanjye. nawe ushaka Urumva? uwawe, nzashaje mbonye Rata rata mama. Ubusa nizajya. Umva Ntawe- mama. Ko se wazanye inzoga hano nkinywera? Umva Ni mama. inzoga hano. Imwima mubanze munsobanurire igituma Umva, mutazana umva, abagore umva mama. ngo mwere imbuto z'umubiri. Umva nkubwire nyine ukuntu Kandi ariko yewe ndi kororoka mu kure ndera imbuto. Rurera imbuto z'amasaka. Dore impamvu ndi kwera imbuto. Z'amasaka. Shiri wanjye ni umudogiteri, Ariko agiye cyari kurangiza kamubwire. kaminuza aho ngaho hirya y'imisozi, hahandi kure Ariko cyane. mana yanjye, koko njye buriya Wowe nakumi. waterise ni Reka da. umudogiteri. Yakubeshye. Umudogiteri. Yakubeshye nyobo mugeni. Azaza, Yakubeshye. azaza. Wambwiye ngo agiye kurangiza. Murumuna wanjye rero. Ntabwo yarangije, yahise akanguka. Murumuna wanjye rero, Reka da. murumuna wanjye mba mbona nta n'ubwenge Ako akigira, sha, asigaye wowe yigira reka incoke. nkubwire. Ariko Reka urabeshya Akira mukecuru. soma ngo we wambwaye umwana nsome we, ugire banze gakumenya. nyitsitsi mu rubundi Soma nkubwire gakeya, njyewe nkubwire. nusoma kenshi Arasoma birabana. gakeya, bana banjye. Woronga umudogiteri njyewe. ariho ararangiza, umuzana. Yewe, Uzamuzana ajyana. umudogiteri w'abandi nyine birirwa bakorera hano Reka ku da, yobo. ivuriro. Arimo arakubeshya, arimo arakubeshya. None Ntabwo ararangiza. Ndemera, ndemera, ndemera. Ubwo umuvuga, ntihashira ibyumweru 2 ntaramubona. Yaje yobo. 2 ntaramubona. Uyu nguyu arakukubeshya, yavuye ngo umudogiteri agiye kurangiza. Ako se waretse nkamubwira ukuri? Urimo umubeshya, ubeshya nkande Ariko wowe. wayibwira kirumuna cyanjye ntikimvugiremo. Reka wumve, yakubwiye ngo sheri bagiye kurangiza, yakubeshya. Ngo azajye. Yahise akanguka atararangiza. Yewe, narize nkanguka. Wahise ntabwo twararanye. Yewe, buriya rero iyo ntangiye kuvuga Ariko reka ukamvugiramo, nkubwire. mba numva nagukubita. Yaragura imuto. Ariko reka nkubwire njyewe Ariko ntabwo ubundi sha, nasinze, ubona ndavugisha twaraje ukuri. turi impanga ukajya. Rero reka nkubwire wa mwana we, uri murumuna wanjye ari wowe unkurikira. Urabeshya, ngenda gukurekera, wagiye mu gihe umita nitahira. Wowe urankurikira, uri murumuna wanjye. Nagukurikiye, ariko twagiye, wagiye wese ujya mu gihuru, njye nahise nitahira, ubyibuke None se neza. mu gihuru wabonaga njyanyeyo nta? Nahise nitahira se, bya ntabwo nabimenye. Wambonaga mu gihuru? Igihuru kibamo ibihunyira nkawe. Ntabwo jyewe naba mu gihuru ngo nawe ube mu gihuru. Nyine Jyewe wowe narubatse, uba mu wowe- gihuru, uba mu gihuru nkaba mu rugo. Oya, mu rugo se urarugira? Ndarugira, ni uko rwananiye, ariko None se naruzanye. nta rugo ugira wowe? Hmm? Nta rugo ugira wowe. Umugore. Wowe ni wowe wibera mu gihuru. Yari yamuzanye, ahubwo byamunaniye kumugeza hano. Oya, uravuze ngo nuko washatse urugo rukakunanira, washatse umugore arakunanira aragenda. Nari narubonye, nduzanye mu rugo rero, ngize ngo ngwegure rurananira. Urugo Mpereza Urugo inzoga ni umugore. n'inywere wa mwana we. Urumva, Ariko urugo ni iyo unyubaha ndi umugore. mukuru Niba wawe. warajyanye umugore akakunanira, nta wundi wajyana. Oh, si ukunywa wagira ngo ni Umugore. Wagira ngo inda ufite ni Nyine igisimu. hari ukuntu nyine twamuteranira akagira. Oya, nta bagabo babiri bateranira umugore umwe. Abagabo umwe yizanira uwundi akizanira undi. Ako sha, ko mbona wiyamira Kugira ugashyira ngo akaroro ku munwa wa mugabo mube we. mushaje mutafite abagore Ko wiyamira ngo ugashyira akaroro ku munwa. umuryango, mumbwire muryamuhamba kubite kuko ntacyo mumare. Uradukubita se kandi nanone kudukubita ni umuco nanone utari mwiza. None se kuki mudashaka abagore ngo mwere imbuto z'umubiri? Ako kantu si sawa ko kukunkubita. Jyewe ibyo nakoze birahagije aho kwanga unkubite wakubita murumuna wanjye naramwinginze. Umva aho cyaburiye Aranga. ubwenge. Ndashaka ko Banzireke mushaka ngo ushyingire abagore wowe nka murumuna mukabyara. wanjye, jyewe nzaba nzana umugore. Ushyingure. Wanjye ari Akareka kwiga. wabanje nkagushyingura Umugore wawe. wanjye ari kwiga. Ngo umugore wowe ngo Umugore wanjye ari kwiga. Ejo nintabona bizagenda bite? Zamubona ejo Umugore bundi. wawe Ubundi se yiga wajya utarangiza. umubona buri Oya, munsi? njye ndashaka ko muzana abagore nkababona Abagore, bakanshyigikira, Abagore bakazamperekeza, rero, namwe mufite umuryango uzabaherekeza. Nicyo nshaka. Urashaka abaguherekeza ngo ujye hehe se? Ndaha kwa data. Ako sha, Wazo. wazazanye umugore. Data Wazazanye umugore. yarakuzanye kuzana hano iwacu, uzaguma hano, uzava hano ujya hehe handi? Ahandi uzajya uguma hano. Aha turi ku icumbi, dufite aho tuzajya. Aho ngaho None ntawe rero, uzajyayo wowe. Ndashaka ko mwe mwazana abagore mukabazana bakabyara bakambyarira. Urashaka Bakanyura abagore umuryango. bangahe? Uzazana umwe. Tuzamuteranira. Ushaka uzazane babiri. Oya, azashaka Kandi uwawe n'abashaka uwawe. wowe rero Ako se wowe ntinzoga nsigaye hano mbona maze wowe. uzamuzane. Uzamuzane. Wowe nta n'ubwenge ugira. Uretse None se uzamuzana umugore ngo umugire mumuteranira? Ko yakunaniye kuyimuha, ntiyayikwatse iminsi yose bikakunanira kuyimuha, warananiye kumugura. Narayimuhaye do. Muri abanjye se? Ikimenyimenyi. Ariko warayimuha, ariko iyo agiye kuyihamagaza Ikimenyimenyi. Muri abanjye ngo mushake Nta n'ubwo azaza ari umwe nimba ari maze mfite n'umwana. Ah, sante Kwaje sana. kwa jihani. He, nuko nuko. Batari kukubera ejo bundi shero yarayimwatse, Uzaza arangije umunzanire umwana imunanira mwabyaranye, kuyimuha kandi ayifite. Narayimuhaye. Telefone byarakunaniye. Narayimuhaye, nta n'ubwo na bipye, naratelefonnye we utagira ngo noneho ni na bipye. Ako tubwizanye Twebwe ukuri, ababyeyi iyo ugiye tunezezwa guhamagara no umudugudu kubyara. nubanza kuwegera. Tunezezwa Ntabwo n'abana. ngiye negera umudugudu se, ndi umuyobozi wawe? Ubu se iyi ni jye wayiguriye? Ndi umuyobozi w'umudugudu? Ubu nizo mugura. Ah, yarayiguze, niyo mpamvu idakora neza. Ubu si iyi ni jye nayiguze, si iyo muzaniye. Ubu si icyatuma nanga ko mubyara ni igiki? Iyo mubyara rero nanjye ndazamuka nkumva merewe neza. Ako se yimpe mbanze Abana nyumve. bakajyantunga. Nyiguhe. Yimpe nyumve. Abana Ntayo nguhaye, bakazamura ndumva ingegera. gahunda yo kuyiguha ntayo mfite. Ngeze aho ntakibasha kwikorera. Ariko se None mama, mumvuge reka nkubaze mama. Ubundi murumuna Ako wanjye sha. arashyukwa cyangwa ntabwo ashyukwa? Ngo azashyukirwe uwawe, uwawe sinumva bishoboka. Niyo mpamvu namuhishe mu gatebo hano kereka bayi. Reka nkubwire. Ntabwo namuzana hano. Impamvu muhisha, impamvu muhisha, impamvu Ako se muhisha ni murumuna inzoga? wanjye ni igisambo, nyiba inzoga, nyiba inkweta, nyiba ipantaro, ari sinsigaranye Ako sha, wowe kubivuga ibintu byose kuvuga we, aratwara. kuvuga we. None ngo Reka azamwarira n'umugore Oya, ntawe oya, nzaza. Kuvuga we. None Uyu mutiba, uyu mutiba wegetse hano. Jewe ariko mba Uyu mutiba wegetse hano, Oya. ntabwo ibiryo byanjye byarawe wabiri. Mba nahashye jewe. Uyu muti barawuhahira. Yewe uriya ni Umutiba. uko utanabizi. Umuti barawuhahira. Ariko reka nkubwize ukuri, we sha murumuna wanjye, umva. Ako Nta umugore nkubwire. nta Ako mpinzi ubu nta bundi. Umva nyine nkubwire, w'abagabo babiri. umva nkubwire akandi kantu utaruzi. Akahe? Akantu utaruzi. Akahe? Akantu utaruzi. Agapipi kawe. Amaye nka sendashonga, ndi nyarugano nicaye ku ntebe y'inyarwanda, ugize utikisha. Si, mamaga mana yanjye, mvuze ngo Ugize utikisha. Ya, ni ya, inzoga. ya, ya. Yime. Ha. Yime. Mwana Reka w'ubu nkwereke. noneho nimba ari Njye yime nirongore. Uzi ko atari ugukabya gusa, usigaranye n'utumya tumaze kundengaho, usigaye wumva yuko uri mukuru. Ni njye mukuru, ninongera no kumva uvuga ngo uduki ako gapipi ka Mpereza inzoga. Ubundi umwana aba ari umwana, umwana ajya kuvoma, nta mwana usya aravoma. Ubundi unywa inzoga wowe ufite imyaka ingahe yo kunywa inzoga? Ako sha, iyo Ndi urebye mukuru ukabona wawe. imvi zarabaye uruyenzi, ufite imisatsi ibiri, Kugira imvi nta se? nubwo ubinyubahira. Nimbe nanjye. Ahubwo Ubundi ko turi impanga, imyaka mfite si yo ufite, ariko nkurusha amasaha yo waje. Ngewe maze amasaha 2 ku isi. Ako wasanze nasohoye. Ujya he? Wasohoraga iki se? Urasohora Y'inka. ibyo utagira. Ese si wasanze Naranakubwiye ngo nasohoye? ujye kurekura inka ejo uranga. Ah, si Iriya wasanze nyana nazisohoye? naguriye Wasanze mukecuru nazisohoye ko zamaze nayimuhaye kugeramo. ngo ujye uyahirira mumenyere, none ukaba n'ubwatsi ntabwo ucyahira, ninjye n'imibyarire ninjye mvoma ariko reka koko nzizanira umugore, ni uko umugore wanjye ari umusirimu Reka buriya. nkubwire rero. Muzane, muzane. Umva, reka Uragiye nkubwire. uriya Uzi nubwo utanabizi akandi kantu Ako se cya warongoye? Muzane. Warongoye? Ndibutse, ndibutse. Nazajya mugira iwagiye Ndibutse, ku giti petit frère. cyanjye. Uretse nyine nkubwire. Muzane, Uretse muzane, nkubwire. muzane Mama, reka mbabone. mbabwire, uzi ikintu ngiye Muzane abagore gukora? mbabone. Ikintu ngiye gukora, ubwo nzazana babiri, umurumuna wanjye muhumwe, ariko mfite uw'umwihariko. Murumuna wanjye ninamubona mureba nabi, biriya byiso nzabiturumbura mbivane. Nzabiturumbure. Noneho ayawe nzayakotera. Uzamuburenga. Nzabiturumbure. Ndaza kugushuhiriza Ukamureba nabi. isereri. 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 Oya. Isereri, ayo maso nyakuremo nimbona ureba umugore wanjye na Ako se sha, ubundi umugore Reka wawe niyo mpamvu nsigaye mbona nabuzwa akirirwa mu n'iki cyumba kumurera cyanjye ko n'ubundi mbizi yuko kazengurukamo. utamubasha? Ntukongere kujya unzengurukira Reka mu cyumba. Ntiyamubasha. Nihi? Yabuzwa n'iki? Reka ujya kabanda yarasinziriye, aramukangura wapi? Ushatse kuvuga ko ntashyukwa? Ubwirwa n'iki? Ushatse kuvuga ko ntashyukwa? Kabone nubwo wakoga amazi Ushatse ashyushye. kuvuga ko Ubwirwa ntashyukwa? n'iki? Ye baba, Ntiturarana. genda shyukwa we. Reka da, hari igihe yari agiye Ikimenyimenyi, mvarata mama, ikimenyimenyi, mva mama. Yashyukwa. Mamayi wanjye, mvarata nkubwiye n'ikimenyimenyi. Reka ahubwo muzamukubita ibitovu. Reka ceceka. Ndumva ariko agatama nyine agatama umuntu w'umugabo nyine kangizemo. Ako se wazanye inzoga hano umuntu akaba yakinguye? Agatama kangizemo. Mbega Reka abana mbanze. bandumve. Reka mbanze ngiye gushyira ubwenge ku gihe, nze mbonane nawe wacyana we. Ariko reka nkubwire. Ariko Wowe, ibintu aho bankubwira ngiye wowe. kuzabwira mama azagushakire ibitovu mbona utanashyukwa. Ariko Wowe ndaje urumva sha, urajya ndaje sha, kumuvogera ndaje, umugira ku ndaje. mugore Yari kandi uri yamunaniye. murumuna we. Yari Urumva ibyo yamunaniye. ari ibintu. Yari yamunaniye, noneho arambwira ati wowe Ati jya umwigiraho. Arambwira ngo ninze agire mwigisha. Uwigisha nde? Uwo murumuna wanjye. Mukuru wawe ahubwo. Eh, uriya Ubwo nyine. n'umwigishe wowe. Yambwiye ngo ngwino uyigishe, ati hari ukuntu ndimo ngira najya gukata igahita yanga kuharenga, ati sinzi ikibazo yagize, nuko niyagera, urumva, niyagera. Si wiseka, ni ibya buri wese. Ni ibya buri wese. Nsanga ipine rimwe Ryatobotse se? Ipine rimwe ryatobotse. Nasanze kujya bucya ndebye, ati ndebye ikibazo cyatumye itagenda, ngiye kureba nsanga nyine ipine ryayo ryaheze inyuma, mpita ngenda ndayimusunikira ijyamo, ayinjiza mu gipangu. Wisunikiye uwo mugore? Eh, umugabo yamunaniye kuyishyiramo. Dore ngo wavuye guta ibumba nakubwira. Mama, naje ngaruke ku byo nari ndimo mvugana nawe. Wa murumuna wanjye, ibyo nagira ngo mubwire, nubwo nta bwenge agira. Ako mubwiye n'ukuntu yari yanze kujyamo. Niba abo bazaza ari babiri. Babiri se uzabagira ute? Umwana na nyina wa kirumbo. Yavaho cyaburiye ubwenge. Umugore ngo afite umwana. Umwana na Ambwiye ko agiye nyina. kumunzanira. Uza ngo azazana umwana na nyina. Umugore mukuru azaba ari ndetse? Ataba ari uwabyaye umwana. Yewe, nagize Niyo ngo mpamvu nige bamuhe nta bwenge agatema agira. gusa. Enda mpereza mbanze some. Azaba Ubundi nze uwabyaye. Mama wanjye rero, reka nze ngaruke ku byo nari ndimo nkubwira. Nubwo murumuna wanjye mba mbona ubwenge afite ari hafi ya ntabwo. Uraruhutse uvuye guta ibumba. Uracuramye wowe, niyo mpamvu ibitekerezo byawe aho kureba ejuru bijya ku ruhande. Aya yose ni agatama kakosha, akira akagucurangura. Agatama Mwese se ko wacyara mukanywa? wowe, yewe nyine agatama ni ngombwa, ndi umuntu Ariko mukuru. ubundi ko ushaje. Ko nkaba mbona unasaziye ubusa, inzoga wazimpariye ko? Njyewe nsaziye. Yewe, buriya nubwo ushaje ntabwo ari cyane buriya. Iyo nsaziye ubusa wajyana. Usaziye ubusa. None se mwaba Buri ni abana bo ngabo. Ako uzazana umugore na nyina. Ayo muzana ejo, muzanire mama, nzamukuzanira. Ako sha, ko wabuze ubwenge. Ahubwo, Nyoko ikindi niwe uzazanira kintu. umugore cyangwa uzamwizanira? Ikindi Munyereke, kintu. njye mubone n'abo bana. Nzamumuzanira nyine, nese nzamuzanira wowe wakirumbo. Rebera nanjye munzaniye namukubitiye nawe se. Ejo ngo nawe, ejo nahuye nako mbona kagenda kirishyeshya n'abakobwa hariya mu isantere. Ese ubundi uza ko nibe nanjye ntereta, wenda singize se sinubatse? Ariko ashobora duko ambwiye. Utereta inzu? Yambwiye. Njyewe narubatse, naranaterese, nateye n'inda. Reka da, uribeshya. Umva uko Ukimara ambwiye. kuhava yahise itaka. Inkizi. Ngo wowe ngo wazanye umugore, ngo umugore umuzanye ngo uyoberwa icyo ukora, ngo uyinyuze inyuma. Amaye nka Uyinyujije inyuma. Ndabeshya se? We ngo araza aba ari wo uyinyuza mu nzira yayo. Ubwo ni nkiyavugaga. None se ntabwo bizi ko wampamagaye ngo yanze kuharenga? Ngiye yavugaga se. Ni inyi waje Ugahita uganshyirira. umbwira ngo ninze nkudepane nkwigishe kuyiyobora. Naraje ngiye kureba ikibazo yabaye, nsanga ipine rimwe ryaheze inyuma. None se wowe nanjye umukuru ninde yari kwigisha undi, kandi igihe wari None se ntiyari yataye umuhanda, yananiwe kwinjira mu gipangu? Sinjye winjije. None se igipangu ko ari jyewe nacyubatse, nayoberwa kuyinjiza mu gipangu? Ariko nta nubwo Cyanjye. cyari icyawe. Cyari icyawe se wowe. Cyari icy'umugore wawe. None se ko cyari icy'umugore wanjye se, igihe naramwinjije ndi imbaraga? Wawe ushobora no kubura iyo. Uzababaza, igihe naramwizaniye nanayishyiramo yose uko yakabaye, nta na hamwe do niba Vugisha ukuri ugira ko ngo nasanze ndanabeshya. ipine rimwe riri hanze. Mama arakubeshya, ahubwo arashaka mbwiye. Arashaka murumuna wanjye ni igicucu, nta bwenge agira. Ngo yarayi ngo Ariko reka nkubwire. Ubwenge bwe nta nubwo Reka bwakuzura nkubwire. bebero. Njyewe ubutaha umugore wawe niyongera kumuhamagara ko yakunaniye kuyishyiramo, ntabwo nzaza utampa amafaranga, kuko tujya gukora perime byaratugoye. None wowe wakoreye perime yo kuzajya uza gushyiramo umugore wawe? Wawe nyine. Uwo byamunaniye. Mbese niba uyitwara ukayizengurukana Nyarutarama, ukayizana Matewusi, kuyinjiza mu gipangu bikakunanira, Ubu ubwo ufitiye perime niyo uyimaze. mpamvu wanze gushaka umugore wakimaziwe, uzajya uza kuyishyiriramo umugore wanjye. Ngiye impamvu nari ntamuza nuko nari ntaramenya gutwara imodoka. Umugore Ariko ubu sigaye nzi kuyitwara n'ikimenyimenyi sinjye nkuyoborera. Yewe, ubundi iyo mba numva Ariko ubundi reka ntameze mubwire, uyu mugabo nta nubwo yuzuye neza. Ejo bundi yagize gutya umugore we arakimuha, ati: "Ngiki ni icyawe, ni wowe n'ubundi wakizaniye, kijyane." Kiramunanira. Oya, naramubwiye ngo Kandi icyo gitenge nampfunyikire yari muri yakiguze 15. Naramubwiye ngo nangurire nampfunyikire muri enveloppe, none ari guterura enveloppe 10 mu kaboko kamwe. Kimunaniye niwe yagihaye. Ari gushaka ukuntu uhita utugira nka tubiri cyangwa dutatu, agahita anyura. Ah, nariyegeranije nkagira Ariko kamwe. wamugiriye kamwe. None sikarakoze. Iyo ushaka nk'ukuntu tugira nka tubiri. Kari gahagije. Ariko ubu tujya dukarito twari twakunaniye. None iyo tutananira simba naratujyanye twose. Ya. Kandi nta nubwo twananisha. None se abana Nagize ku mutwe, nshyira no mu bitugu, ubundi Umurimo noneho uragenda. ndakomeza ndanigendera. None se abana Urumva se murumva bizagenda biteye? Ariko rata mama. Ni ukumushakira ibitovu, ni ukumushakira ibitovu bakamukubita, akabasha kujya yishyiramo neza. Oya, iragenda ahubwo. Yego rata mama. Iragenda, mbwe ko Yego afite rata abana mama. azanzanira ejo. Yego rata mama. Banyereka ni ko afite abana babiri azabanzanira. Yewe ndamufite. Kutamugaragaza. Nzamuzana. Ako se zana iyo nzoga hano. Ariko abana Ako se reba wamaze kupo wabongotse, zana inzoga hano niwe. Inzoga si iz'abato. Ubwo Inzoga muto si ni inde? iz'abana, ni wowe. Zana iyo nzoga utavaho, dore urimo uranasinzira utavaho Mureke nasinzira. Ubundi ubuhinga azatunga umugore. Inzoga ntabwo Mureke ari asinzira iy'umwana. ayimene wirebere. Akagwa kararyoha. Ako se, umurimo Kareke wabonye. Karyohe kamara amafaranga yanjye, nyagura inzoga ukirirwa unywa, uteka urarya ukarya nk'igitoki. Waguraga Uzi ko inzoga usigaye ariko urutwa iy'abana n'iriya barongora nyana y'inka ukazana. wowe. Inyana y'inka se njye wabonye ntibumba mu kiraro? Sigaye wowe mbona urutwa n'iriya nyana y'inka, irya ubwatsi, ikanywa amazi. Ariko ubu ujya kurya Ariko akari ni ibijumba, ukubyara ibirayi, abahungu bakarumba. Ibishyimbo, ubundi ukuki uba ubirya nk'aho wabihashye ntabyo. Habe ni ukubyara abana b'abahungu bakarumba. Ariko se Abo nabo. ariko Umuhungu se uba uhombye. Iyo Mama, umbwira ntabwo ngo iyo ugenda umbwira ngo ikirungo. ngira inda, uyu mutiba wataritse aha ngaha. Va mu nzira. Wataritse aho ngaho. Va mu nzira wa cyana. Uwushyiramo ubusa. Igipigarika icyo ngicyo. Mbega mbega! Erega buriya impamvu Ndebe. ubundi nta Ya. Uyu bawita umubindi sha, ha mwana we. Aka ni gakondo. Uyu ni Ah, ibi ngibi jya umubwira. kera twarabinywera. Ariko zana hano, zana hano. Jya umubwira mama, jya umubwira. Itembereze Murumuna uzane. Ni wanjye aba yazanye gakondo we mutoto wa ubugoryi. gice, pole pole ndio mwendo. Iki ni ikimazi. Itonde. Nta bwenge nawe Ah, icyakigira. wowe uba ufite, zana hano ubundi uzarongora. Yewe, nzarongora nyine, none rwose ngo nzaguma aho ngaho. Wumvise ko mukecuru yakubwiye ngo uri umuginga? Njye nzaza nzarongora. Ngo uri umuginga Ndi wowe. umugeni, ntabwo ndi umuginga. Umuginga ni wowe. Ndamwita umuginga ntaranzaniye uwo muryango yambwiye. Umuginga ni umwana. Ngo murebe, nimubona niho nzamenya ko yanyuze inyuma akaba ari wowe uyiyobora. Njyewe Noneho nawe mubwire ntibayibaye. Ubibwire. Ari Imana. Ubibwire. Wowe ninsanga warayinyujije inyuma. Ubu uzamfata ndi mukuru umbwire ngo nayinyujije inyuma, murumuna wanjye ayinyuze inyuma. None se kuki ari Si wo twese, si wowe watubyaye? Ntabwo ari wowe Ariko watureze? barabihamya ngo Imico ngenderaho ni iyawe, ni Ako se wowe wowe wabimbwiye ngo jyewe ngo uri umwana. Wayinyujije imbere ku mugore wawe. Nawe nanyujije. None se Nanjye wabonye? ndashaka kugira ngo nge nzabimenye uko byagenze. Uzamubaze yewe koko. Oya, wowe uzaza n'umugore ubundi nyine Ariko umwereke ubundi ko ibyo wayihanyujije. bintu byo guhora umbwira ngo nzaza n'umugore, uko bimeze. Uzajya kumunteretera se, uzajya kumunzanira, uzajya kumugira gute? Ko buriya umuntu yanamukuzanira, ubivuze neza akurikire. Uwo tuzasangira ntabwo namuzana. Buri se twaba tumusangiye cyangwa yaba ari uwanjye, kuko none wowe ntiwamushobora. N'ubundi umwana baramusigariza. Ubwo umwana uvuze ninde? Ninanamuzana nkabona umureba cyane, nzamuguzigira kubera kuri ikirumbo kirumuna cyanjye, nzihangana nyine mebere Zana iyo urwaje. nzoga hano ndebe ko Aho uzihangana. rero Zana hano. sha etivure, nawe urakabije. Iya, njyewe ntimukoraho, iyo ni No, imari ubundi yanjye. wowe uri wowe. Ko se wazanye? Wowe urwawe wagiye Ako guteka igikoma abana urwo rwagwa uri mu nywa, insina si njye wayiteye. Insina? Insina nyine. Insina niwe wayiteye. Ni njye wayiteye, umva Ndabizi icyanga ko cyayo insina sha. nayo insina None insina yavuye muri rukugezemo. runo rwagwa munganya imyaka, wayitera gute kandi wowe insina munganya imyaka? Wabyibuka se ko ari njye wayiteye, ko wamaze? Hoteli, hoteli. Ntayo yateye. Nari nayiteye. Nawe yavugaga ngo yarayiteye, ngo bayinyuje ngo haya ngo barayirambiye, bagize gute? Wayinyujije inyuma mpita nyinjiza. Myaka inye. Penalite. Eh? Penalite. Eh? Penalite. Penalty. Ubwo se urabyibagiye aka kamwanya? Ay, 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 sha. Nari nzi kuzi ubwenge no Mbega ingorane. Ariko abana wanditse wacyana. Zana iyo nzoga hano. Ndagukubita pe. Akukubitana. Ndagukubita pe. Reka nkubwire. Wajya kugenera. Urwo rwagwa rumaze kukugeramo. Ndagukubita pe, yaragukubita. Kose wa Ka mukuru wawe, mwana wanjye. Wogera Mbe kubera njye mbahanura aragukubita, mwumve. arakeruwe. Reka nkubwire. Mukuru w'umuntu aba agoye. Ukazabibegera wowe. Ntureba. Mukuru w'umuntu aba agoye. Aho uri. Mukuru wawe asa na so. Urubara rasize Umwubaha cyane nk'uko wowe. wubaha Mba mbona so. wasinze rwose. Urubara rasize. Mba mbona Iyo wasinze. usuzuguye Ahubwo mukuru wawe, ngira. uba usuzugura na so wakubyaye. Reka nkubwire. Zana iyo nzoga hano. Ikintu cyatumye mbimanga nawe basi iyo usanga nibura amazeho nk'iminsi 3 ku isi. Aho uvuze impanga cyangwa uvuze kubivanga? Njyewe ndi impanga, uri impanga yanjye, ariko nubwo twese turimo dusaza, ariko yewe ujya umenya ko ndi mukuru kuri wowe. Murajyana. Wa kirumbo. Ese mbona ko bigira abasaza? Amasaha 2 nkurusha niyo atuma tutangana. Aho udashaje ni- Iyo turangana Nabanza ndetse arongore. ikirenze Zana. yewe Zana iyo rero nzoga nta hano. muntu agewe na mama ntiyambwira ngo nindongore. Kubera ko uri Ariko ikiwerewere yambwiye ko nyine. mufite. None se mama, ngewe ubundi kurongora byamfashe? Wambwiye ko umugore Ngewe noneho nimba ari n'icyo kubera murumuna wanjye mba mbona yayagaye ngo ninza n'umugore ngo iki ngo n'iki ngo tuzaba tumusangiye, ntabwo nasangira inyanya n'inyama. Umugore wanjye wowe nta nubwo No gukora ku nkweto yambaye byonyine Reka nkubwire. byakugora. Reka nkubwire, nubwo wasinze ntazi niba uri mu byuma, mugore numuzana uzajya ugenda mpite mugesura. Ntabwo byagwira, nzansigaye ingufu. Ya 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 ya. Nzansigaye ingufu none. Uzabwirwa n'iki? Nizo imfunguzo nzaziguha, nzansigaye ingufuri, ubundi nikomereze. Ningaruka mfate imfunguzo ndebe ko utakozeho. Eh, ndumva uzaba waramugize akarima k'igikoni. Ararara, nisanga wakoze wawo none Ya, ya. kugira ngo Ntabwo wime. nzakoraho, nzakoramwo. Ababa we, mu isafuriya. Nshinge mw'ibiro ahubwo. Yamaye. Ibiro. Uzashinga ibiro. Ya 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 ya. Yabababa. Emwe gamwe ukagira Imana. Mama, murumuna wanjye nzamukorera iki? Ako se wazanye iyo nzoga? Cyadakorerwa kirahari. Uretse ngo usome gakeya, ariko Eh. abana ntabwo barerwa n'inzoga. Ako se icyaka bura rero? Kanumve. Icyaka kiba kigize Mama, Ese muwe cyangwa mwe? Mbwa nde mbwa. Banze reka nere mama wa kiromboye. Ako se wowe. Narako mama, rata zose ni izawe, ariko kino kirumuna cyanjye icyo ntabwo nongera kugiha, dore cyasinze. Uko mbona Ubundi se ukanura ngo wasinze. Ubundi se wamagura agifite? Mbona ukanura ngo wasinze iki? Soma ngufatiye. Eh? Mbona ukanura ngo wasinze iki wowe? Ufata agacupa. Azaza ntazatinda nkuko yabisezeranye natwe. Jyana ko ngaho. Ariko urabeshya we. Azaza ntazatinda. Azaza ajyane se ko yakubeshya bari njye azaza Umugore kureba? wanjye ntazatinda. Ubundi umugore wanjye azaza nka Yesu, hariho ubizi wowe akimaze we mbambwira ukayankunda kubeshya mfite umugore. Uzamuzana nk'impanuka nyine. Umugore wanjye noneho yahise ambwira ngo Azaza ryari nyine? Yahise ambwira ngo nzaza nka Yesu, Ata, urumva? azabatungura. Uzi se akantu nakoze? Uzi ukuntu byagenze? Nari ndimo nzamuka, nayishyizemo umuriro, ndayimotera, ndayimotera, ndayimotera. Arangije arambwira ati aho rwose, ati turebe kuri kariya gasozi rwose ukitwaramo gutyo. Kugatere. Eh, mpita nyimanukana, mpita nyicurikamo. Arambwira ati uzi gutwara moto niwe wa mbere. Eh, none wayishyizeho, wayicuritse? Oya, nayitahanye nawe, mpita mutahana. None Mama ngo wanjye, azaza. Mama. Azaza yari se ko namutahanye? Uwo mugore we. Ngo niwe agira ngo azajyane. Bamutaye. No, ari mu nzu. Namujyanye kare cyagiye wasinziriye. Wamujyanye iwawe Nasinzi se cyangwa wabonaga wamujyanye? nasinziriye. Ni ugusinzira asabwa ko wagira ngo wari waruhutse. Iriya nzu Wamujyanye? naguhaye nzayikwambura, nishyemo abagore babiri, ubwo umwe nzamukurekera. Ako se reka nkubaza, abo bagore udatereta uzajya kubazana nk'umufungo w'ibijumba None se nimba cyangwa uzabagura nuba- nk'ikiro cy'ibirayi? Nimba mvuga ngo kugira ngo nzane umugore, ndashaka kuba mfite inka mu rugo. Niba ashaka kuzana umugore, ndashaka kuba inzu yanjye narayiteyeho sima. Yego. Hari n'ahandi hantu hano inyuma y'inzu, mukecuru, hano inyuma y'urugo. Wa muhungu w'inshuti yanjye yambwiye ngo arimo arahagurisha. None njye kubanza kuzana umugore, azaza ngese? Oya. Yewe ndimo ndateganya. Ngo iby'abatindi biribwa n'abapfumu. Oya. Wowe Abatindi uzaguma ni gusa. abatindi, jyewe Ntumwemerere. ntabwo jyewe ndi umutindi. Ubwo uri umupfumu. Ndi umugabo sha. Mbwa. Mugabo wawe, ubwo yewe umugabo nyamugabo. Umugabo bivuga ngo umugabo Umugabo utishyiraho mbwa. wigurira ikimasa sha, nkagishyira mu rugo, nkavuga ngo ejo nzakigurisha. Ariko ntukite Ampa mukuru wawe. amafaranga, ubwo nkawe Ntukite mukuru wawe. hari n'urukwavu ugira. Wowe Na 200 naguhaye ngo ujye kugura ipanya, wahise ujya kuyagura avoka. Wewe Uzirira ubaha so? mu isoko. Turamwubaha. Yarayamaranyije. Ikintu Arayisubiza. cyambabaje. Aragenda kubaza ko wubaha so. Ikintu Wakubyaye cyambabaje. uramwubaha? Ariko buriya umuntu nyine yamwubaha. Wubaha so wakubyaye? None kuki umukuru wawe mwita imbwa? N'ikibwana ahubwo. Oh, ya, ntiwumva ko Ubwo utuka papa so? n'imbwa agenda ikibwana, hanyuma wowe uri igiki? Wowe uri igiki? Yenda umugabo. Wowe uri imbeba. Naba Papa n'imbwa agenda ikibwana, wowe uri akabwana. Ubonyemo imbeba. Wowe uri inyuma y'imbeba. Ubwo nawe ni injangwe. Uratuka so wakubyaye. Jewe hari n'ibintu mba Iyo mbona. utuka mukuru wawe uba utuka Kugira ngo so se niwe wakubyaye, natutse. uyu ni Nabwiye uyu mukuru nguyu. Ahubwo ubundi wawe. Ututse so none se ubundi si sha. umukurikira? Ubwo nawe yamututse Niko rero. sha, reka ubundi Uyu si nkubaze. ukurikira so se? Uyu niwe umugwa mu bitugu. Burya imfura na se biba bikurikirana. Ariko nanjye turi impanga. Imfura na se biba bikurikirana. Niba uri impanga ukaba uri butoya, uyu ni bukuru. Ntiwagombye gutuka. Urumva wakimaze. Ntiwagombye gutuka Wakimaze. bukuru. Urumva wakirumbuwe. Ikirumbo ni wowe wubatse inzu ukananirwa kurongora. Wagombye Yewe gutuka bukuru. Niba narubatse inzu bikanara kurongora, mama nambwira ngo ninzana umugore niho nzanamuzana sha, ntabwo nzamuzana ari uko wowe ubimbwisha. Narigeze kubura, narigeze ngo urabuze Usigaye ngo nyoko wowe. Nakwemera niho uzarongora. None se ubundi nanyemerera sinzahita muzana? Nanirwa kurongora nyoko akiriho. Mama, urumva wamwumvise wa wundi Ubereza murumuna wawe? Abongora nyina. Akira ngo usome nubwo uri imbwa sha. Akumva ko mvuze ijambo. Nubwo uri imbwa soma gakeya gusa uravuze uvuze Ijambo rimeze gutya. None se ndabi cyangwa ndahebeba? Ndumva urutwa n'ikimasa Ngo n'ifite narongore hariya nyina mu rugo. akiriho. Nyina niwe arongora cyangwa ararongora iki? Abana bo Mwumvise nabi. baranyobeye. Nari mvuze ngo azarongore wowe ukiriho. Nzarongore mama Noneho ubwo ni akiriho. jyewe uri mutu. Jyewe Ariko ubundi nkawe wagiye wumva. Ariko Ndavuze ngo- Ndumva muravuga nkumva ngo uzarongore nyoko yewe ngo akiriho. nzarongore mama akiriho. Ngo azarongore nyina Yego akiriho. sha, uzahita urongora akira ariko. Akira iz'inyuma, iz'imbere ndazikamisha inka. Ah, iz'inyuma. Nakiri. Hari igihe arizo zatanga umusaruro sha. Izi wowe nzanguhe iz'inyuma, iz'imbere zizazikamye, kubera ko wowe nta bwenge nawe buke ugira. Ibintu byose ukora ni ubumazi, ni ubugoryi, ubundi wowe uri n'icyo ubundi mama, ubundi nk'uyu wamubyaraga mwe iyo None ureka se. nkizana ubundi Oya, buriya iyaremye niyo mugabo, twebwe Babaza rero ngiye kuba muri umuntu wanjye nta bwenge agira, n'ibyo nkora akaba abipinga, ahubwo akambwira ngo ninzana umugore, kandi ninzana umugore ngo azamutwara. None se ko mba nagiye kwahirira inka no gutema ibyatsi, nkaba mbyuka njya guhinga, ninzana umugore muri umuntu wanjye akamutwara, murumva ngiwe Oya, nzaba uwawe? Ntibizashoboka, ntibizashoboka. Ngaho rero nimureke Nta nzazane mugore babiri basi, nzamuhe umwe nanjye nsigarane. Nta mugore umwe usangira abagabo babiri. Nyine reka nzazane Umugabo umwe babiri. agira uwe, umugore Umva undi se. akagira uwe. Umva mama, reka nkubwire, ungire inama. Ako. Na mama wanjye mfite abakobwa bane bankunda. Hari akaririmbo twajya turirimba kera, urumva baravugaga. Numve. Abo bakobwa bane harimo babiri nanjye nkunda, abandi babiri ndababeshya. Ni ukuba tuba ubabiri. Ni ukubabeshya. Ako sha, ubu Nzanye umuntu abakobwa yakemera umusaza nkawe. Nzanye aba bakobwa babiri, ko mfite n'inzu zibiri, ubwo umugore umwe nkamuhereza murumuna wanjye, nkamumurekera, ariko nkagira umugore wanjye wawe bwite w'umwihariko murumuna wanjye adakoraho. No mu gipangu ntakazajya ahagera. Oya, agomba kuhagera. Ah, no, Agomba no, no, kuhagera, no, ariko no, no, no. ntamukore. No, n'inka yanjye ninjya mba ntahari izajya irarana, nzajya nyikama bukeye, kubera ko murumuna wanjye bamaze kumpa amakuru yiwe menshi. Hano hepfo kwa Makurata, wa mukobwa wabo ngo cyamuteye inda. Siwumva ko ngo wamwuzuye. Hano muri uno mudugudu duturanye, ari hano hepfo gato, hari umwana nawe ngo ateye inda afite n'imyaka 17. Ubu ngubu bamubujije no kwiga kubera ko ngo yamuteye inda. Ahubwo ejo muzajya kubona mubone RIB ije kumufata. Ntakijya mu mashuri. Ngo jyewe ngo ye ngo umwe yajya ku ishuri guteze, kandi murumuna wanjye yaramuteye. Arabeshya aranga. Ngo yaramubwira Arabeshya. wamwerekaga inzu yanjye ngo ni iyawe, urangije wowe uhita ujya gutera umwana w'abandi. Ubwo wowe wivuyemo nk'inopfu. Yewe. Hato ubu ibyo niwe yabikoze. Inopfu niwe wakigori, iyo ndi inopfu se ko mba ndi kubwira mama ibyo wakoze? Ye nyine ngende ikigori urimo. Banampamagaye uno Wivuyemo rero. munsi barambwira ngo ejo Reka muzamufate da, mumujyane wikigori kwa yavuze. mama ajye Bureka gato. Murumuna wanjye ahita Yavuze avuga ngo- ngo araza guhita acika. Bamubwiye ngo ashake imyenda y'abana yateye inda, ubwo ashaka kubinyitirira Yewe rero. ntabwo ntera inda. Oya. Ntiwumva? Ntabwo ntera inda jewe. Buri muntu we. Yewe ntera inda gute? Naba ntashyukwa ngatera inda? Niba yifitiye. Do, Nta ntiwumvise? kintu na gito Reka wanambona. twumve do, uzi ko Hari ikintu ntayo nta kintu Harakiri igiti. Ibyo nzi. Rekeraho. Ariko ejo bundi nzayitera. Wari wararuye? Nzayitera. Rekeraho nawe. Uzayiteza Ejo iki? bundi nzayitera. Sinakubwiye ko nayimuterera? Nzayitera, nzafata isuka y'umujyojyo, nindangiza nce munsi y'urugo mpite nyitera. Niyongera ikera urwagwa nk'urwo nzongera nguhe wa kirumbu. Yego. Akuri murumva iyanjye ko ifite icyanga. Ajya yigutera. Nzana numve, nzana. Yigutera. Ariko kuki bundi mba ngusaba ndi mukuru wawe, wagiye umpa nka mukuru Yumira wawe? Ubundi se urinda usaba ubona ndi bukigo? Ntagize igiti icuma. Igicuma. Igicuma nyine, none se Ma iki nyine ari iki? imereza numve. Wakira gifate. Ma numve, ma numve. Ariko rero tuvuga ibintu dusubire n'ibindi. Warongoye nanjye nkarongora, tukareka kumera nk'insina ziteye ku gasi. Ariko wa mwana we, ko ndi mukuru wawe? Nyine wakabimenya ukarongora. Nyine wowe se. Nanjye nta kibazo Tegereza. gishira. Nindongora nawe uzarongwe. Ariko se ko ntindijera? Ndagutindije se? Wantindiwe. Ninjye uzarongora, wantindiwe. Rongora nanjye ndongora. Ntabwo jyewe nzarongora kuko wabimbwiye, ariko wowe niba ushaka kurongora Ariko urabyemera ko uzarongore. dukuze? Turakuze se? Turi amavi? Oya, nako urakuze. Uhakuze wowe nimba wakoze, cyangwa ndacyari n'umwana muto. Maze ndacyari umwana, sindamera n'ubwanwa. Wowe wakuze, ugenda urongore. Reka nze nzarongore maze Uzarongora ndebe iki? sha, uzarongora umugore ese uzi ko- Umuki? Umugore. Ukuye? Mwizaniye. Nta mugore wowe wanakwemera, yakwemera ashingiye ku Ashingiye ku ki? Akera inzoga njye kwihera nk'ubwatsi. Ndabona n'ubundi wowe nta kintu nanamaze. Reka nihere inyana ubwatsi, ibindi bizaza nyuma. Naho wowe uri ikirumbo. Ah, genda sha, genda. Gendezeho, narakubwiye uzamuzane, byarakunaniye. Data nyogoko. Reka nihere Mbere cyane nk'ubwatsi. Kinanywera inzoga, reka nanjye mbanze mbaye gatsitsimuro gakeya, ubundi kano gasigaye ngiye kuzenguruka muri karitsiye hose, ngenda nyisomaho, nanamenya n'amakuru nyine, nanayatara. Nk'umuntu w'umusore nyine ubyirutse muri karitsiye, ngenda nkanyinyira gahoro gahoro, nkanyinyira ntambuka, bambona nyine n'inkumi zimbona. Ingano nzo kuko kameze nk'akamwanzaniye. Ingano mbe. Aho ni umuzigizi igenwa, ni umuziga ryinyo, urumva? Aka gasigaye rero ngiye kugenda nzenguruke hose kwa Bampire, kwa Donata, na kwa Korodina, ngenda nkafite. Afite. Ngenda nyinywaho, imenya amakuru hirya no hino aho se. Yataye Kiriya vuba. Genda uyatare vuba. Ngiye Mujye kuyatara. muyatare vuba, dore nanjye aho niyicariye, mujye muza munsanga hamwe yambwira. Kajya kuyatara. Nimunyaruke da ya umudara w'imici ya. Ya, ubu ngubu abantu bose babaye nkanjye warumbije abana. Ubu mwese mwararumbije, yemwe barumbije nkanjye, ko numva ntabambwira. Abo Imana yarabahaye babyaye neza, ntabarumbije nkanjye. Jyewe nararumbije, ni ibintu by'ibishaza byameze imvi, bikaba bitabyaye ngo binzanire umuryango. Kandi iyo umuntu ashaje agirwa n'umuryango. Nkubaka se sinakazanuye n'umuryango? Ntibakanzaniye, sinakiririwe n'ejo siniririwe ko banzaniye. Ubu rero mbahanga amaso, akaba aribo ntegereza. Nagira ntya nkabona arazanye mukecuru, akira ndikomera mwica, nuko nkakiririrwa bukira. None se batungutse jye naba nungutse? Batungutse jye naba nungutse? Naba nungutse iki ku Mana? Ntacyo nanjye nyungukiye ngo nanjye nere imbuto z'umubiri nk'abandi. Ujya kubaho ni ukubyara, abo ubyaye nabo bakabyara, gutyo gutyo gutyo, bagenda bakorera wa mukecuru n'umusaza, bamuherekeza bucya, bongera baherekeza, bikazagenda nuko umukecuru akazaherekezwa neza n'umusaza akazaherekezwa neza. None rero njye ndabona bandumbiye, bandumbiye. Ubu se nzagira nte? Nzagira nte? Nzagira nte? Nzakora icyo abona nishimiye ko bandumbiye. Nzatungwa nande? Baragurutse, baragiye. Ehe sha, nimugende, muragiye, muranshije. Murabona nzamera nte? Hitamo haleluya. Murabona zamerana? Enda nimuze mumbwire ikibazo cyanyu. Kiriya se mbona kishaje cy'umushatsi watukuye, ya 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 ya, dore bya bigabo byanjye nishimiraga ngo bizanyungukira, none ndabona imishatsi yabyo yaratukuye yo ku munwa, imishatsi yaratukuye nk'iyanjye, none birandumbiye, nzatungwa nande? Hareruya!